kugaragaza ko ariko turabizi neza ko Imana niyo mpamvu yawe tugushyize hejuru yawe turakubaramira turagupfukamye wemere tuvuge ngo uri mwiza icyubahiro ni icyawe mwami icyubahiro ni icyawe ayo muzagisangira gukomera n'imbaraga ni icyawe ni wowe uhambaye kandi ni wowe wahanitse ikirere udendeza turavuga ngo uri mwiza urakoze mwigisha mwiza urakoze tugukomeye amashyi menshi tuvuga ngo uri Imana tuvuga ngo urera tuvuga ngo uhambaye icyubahiro ni icyawe ni mu izina rya Yesu Kristo urakoze mwami Yesu umugoroba mwiza Imana yaturemeye umugoroba wo kuramya Imana n'umugoroba wo guhimbaza Imana n'umugoroba wo guha Imana icyubahiro n'umugoroba wo kuramura amatwi tukavuga ngo uri mwiza kandi Imana yacu himbazwa erega uri data himbazwa erega uri data ashyirwa hejuru erega uri data apfukamirwa uri Imana bifite imibiri turaguhimbaje uri Imana yo kwiringirwa turakubarariye izina ryawe rishyirwe hejuru izina ryawe ripfukamirwe alebosibitaya n'amasozi amataya turavuga ngo urera turavuga ngo urakomeye turavuga ngo urahambaye turavuga ngo urahambaye nawagereranywa nawe icyubahiro ni icyawe icyubahiro ni icyawe icyubahiro urakoze mwigisha mwiza urakoze tuzamura amajwi turamya Imana Agização de madre de cá. Aleluia, aleluia. Paulo fez enare de bar. Ribaje zinar de auri comem. Basfa ujugo. Ibasfa ibasfa ujugo. Ibasfa ibasfa. Wachungu mukingo gachuba kuzi ibazwa ibazwa uchungu ibazwa ibazwa uchungu usi ibazwa ibazwa onawe Uhibazwe Mana ibihe byose ushimwe ko watugiriye neza Mana urahebuje ibihe byose kumunezero ntacyo twari gutanga ntacyo twari gukora kugira ducungurwe uretse umuntu bwawe Mana yacu haleluya uhibazwe Mana haleluya he paila sivelare de fadina seka jima silobre de va haleluya yo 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 ura come
Hallelujah. Urakomeye, urahabaye, urakomeye, urahabaye. Hallelujah, hallelujah. Ha, ha. Bigize aherutse kuririmba aravuga ngo iyaba nari mfite ico nkurusha ngo kiguhe kubera urukundo ukunda mami ivy'igiciro cyinshi ifeza n'izahabu ivyo vyose biri mu biganza byawe. Iyo nza kubigira nari kubiguhesha iki kw'ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti ngo witeze yashize nakoze icyaha gikomeye ndakwicisha mbese urupfa nkwiriye. Nyuma yo gupfa warongeye urazuka ntiwazuka n'inzigo uzuka n'imbabazi ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti nshuti yanjye humura. Hallelujah, hallelujah.
ariko twebwe mana ni wowe ariko twebwe mana hala sobe ariko twebwe mana ni wowe nukuri ariko twebwe If
Dawidi yavuze ngo himbaza Imana mutima wanje ngo mwabindimo byose muhimbaza izina rye. Impamvu yahimbazaga niki ngo imanza ziboneye zitabera ngo kandi gira imbabazi n'ibana mwama habwa icyubahiro. Haleluya haleluya haleluya. Uhimbaza Imana jya uhimbaza nkaho ejo hadahari. Yesu ahimbaza igihe ufite cyo guhimbaza Imana n'uyu munsi, igihe ufite cyo kunezeza Imana n'uyu mwanya mwama habwa icyubahiro. Igihe Imana iduhaye tujye tugikoresha nkaho nta kindi gihe. Amen. Haleluya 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 haleluya. Paole marigare Yerebo sande besa simna kuko haleluya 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 haleluya. Zabi bikome warabiduye Mana bateteni mola mosia baba zabi bikome neriboria kose warabiduye Mana haleluya. zabi bikome warabihinduye Mana we oh zabi Mana we warabihinduye zabi waje kubura zo uratutaba we waje kukuri waje kubura zo uratutaba amina we waje kubura zo uratutaba bageze we bageze waje kubura zo
mana we mana we mana we waje nguburazo uratutabara waje ai waje nguburazo uratutabara bagezi we waje waje nguburazo uratutabara mana we Messi we uratutabara baba mana we waje nguburazo uratutabara waje nguburazo uratutabara ai waje nguburazo uratutabara ukuriwe waje nguburazo uratutabara waje nguburazo uratutabara waje nguburazo uratutabara waje nguburazo uratutabara ai waje nguburazo nkunda kuvuga cyane ariko ubu ngubu ngeze igihe cyo kuzamvuga nabihawe bwana sifiwe curangira ka kantu je nzavuga mu maga ngwino no papa kado tararara karege tararara witondere ke data tone Hallelujah. Mwabindimo byose mwe muhimbaza Uwiteka. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. N'amahabwa icyubahiro. Reka twumve ikintu Imana irimo kuvugana natwe uno mugoroba. Hallelujah. Ndasaba abantu bafashe bazane kano gatuti twakira umushumba. Mutima wanje himbaza Imana. Hallelujah. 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 Ngaho igitaramo ariho kigezaho kiryoshye cyane kabisa. Ariko ibigo byose tugomba kwishimira Imana no kwinezererwa. Imana ishimwe cyane. Ndashimira Imana muri uyu mugoroba Imana iduhaye akakanya keza ko kuba imbere y'amaso y'Imana. Uririmbye umwe yaravuze aravuga ngo unipe saa moja nawe Bwana. Isaha imwe gusa imbere y'Imana bivuye ku ndiba y'umutima wawe
bijya binyeganyeza umutima w'Imana. Haleluya. Gutekereza gusa byonyine kubana n'Imana, gutekereza byonyine kumva Imana, gutekereza byonyine gutaramira Imana bijya binyeganyeza umutima w'Imana. Haleluya. Nta kindi kintu kijya kinezeza Imana nko kubona umutima uyishaka. Haleluya. Icyo cyonyine Imana iri mu ijoro ijya yicara ikavuga ngo uwo naremye ukwiriye n'uyu. Haleluya. Ititaye mu bindi, kubona ukuntu bishizemo umwete. Haleluya. Niyo mpamvu nuzajya utambira Imana ujye uva inyuma, utambe wivuye inyuma, utitaye uko abantu babibona, wita uko Imana ibibona nuko ubishima. Haleluya. Rero kuba Imana iduhaye uyu mwanya mwiza, Imana ishimwe. Namwe Imana ibahereza umugisha. Ndabakiriye mu ijambo ry'Imana. Ni umwanya mutoya tugiye kuganira amagambo y'Imana. Kandi amagambo y'Imana y'uyu munsi hari ijambo riri mu mutima wanjye muri iki gihe, ijambo rivuga ngo gukoresha igihe cyawe neza. Amen. Amen. Igihe ukagikoresha neza. Abagabo bakomeye ni abakoze mu gihe cyabo. Haleluya. Kandi ngo bakigeremo bamenya ko bakigezemo, bagikoresha neza. Igituma muri iki gihe ibihe byacu tujya tunanirwa kubikoresha nuko tutamenye ko turi muri ico gihe. Amen. Numenya kuri mu gihe cy'Imana ishaka, uzakora ibyo Imana ishaka. Abantu bose bakoreye Imana bikomeye batahuye igihe cyabo ko cyageze. Haleluya. Igihe kigeze nicyo gihe uzutizwa imbaraga, ukaba wabwira umusozi ngo wa musozi we haguruka, bigashoboka kubera ko uri mu gihe. Reka dusome ijambo ry'Imana twirinde. Itangiriro ibice 18 umurongo wa 10. Dusomeho gatoya mu izina rya Yesu. Itangiriro 18 umurongo wa 10 dusome. Undi aramubwira ati, iki gihe cy'umwaka nikigaruka sinzabura kugaruka aho uri, Sara umugore wawe abyare umuhungu. Sara abyumva ari mu muryango w'ihema uri inyuma ye. 11. Aburahamu na Sara bari bashaje bageze mu zabukuru, kandi Sara ntiyari akijya mu mihango y'abakobwa. Sara asekera mu mutima ati, ko maze gucyura nzanezerwa ntyo, kandi umutware wanjye akaba ashaje. Amen. Haleluya. Ayo niyo magambo tugiye kuganiraho tuvuga ku gihe. Aburahamu yabaye mu gihe yari muri Uriya Bakarudaya, atuyeyo atazi Imana rurema, atazi iyamuremye yariyo. Isetera ari umucuruzi w'ibigirwamana. Umunsi igihe cy'Imana kigeze mu mutima wa Aburahamu, haleluya, haza gushaka kugira ngo amenye Imana yaremye ijuru n'isi, kuko yasobanukiwe kuko ibigirwamana byatera sibyo byamuremye, sibyo byaremye isi, sizo zikora ibitangaza. Haleluya. Abona bibumbwa bireba, abantu bakaza kubigura bakabisenga. Mu mutima baravuga ngo hirya y'izi Imana za Aburahamu byatera hari iyindi Mana. Haleluya. Ntabwo byashoboka kuko iyi Mana ariyo yashobora kurema, ariyo yashobora gutegeka. No, hari indi Mana. Imana itaha mu mutima wa Aburahamu guhera uwo munsi. Haleluya. Iramubwira ngo uve muri kino gihugu ujye mu kindi gihugu. Haleluya. Iminsi yo kubana n'ibigirwamana irahagije, iminsi yo kubana na Tera irahagije, iminsi yo kutayimenya irahagije, ariko igihe kirageze kugira ngo uzamenye Imana, uzabone Imana, ubone Imana y'imbaraga, ubone Imana y'ibitangaza, uhishurirwe Imana yakuremye. Haleluya. Igihe kigeze Aburahamu arihagurukira, abwira abiwabo ngo hari indi Mana ndi kubona hirya y'izi Mana. Bezi Mana icubahiro. Haleluya. Nasobanukiwe kuko hari indi Mana iruta izimubona. Izi zigugwa amafaranga nta gaciro zifite. Amen. Ahubwo hari indi Mana. Hano Aburahamu aba mu gihe yari atarafite umwana, aba mu gihe
yaravuye mu gihugu aba mu gihe atari afite ikintu uretse kumva Imana ari imubwira. Haleluya. Umuririmbyi yavuze ngo bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana. Uzi guhindurirwa igihe n'Imana. Kugira ngo Imana ihindure Aburahamu yabanje kumucisha mu butayu bwo kutagira umwana, guhera ku myaka y'ubusore bwe yishimye anezerewe, aba hadafite umwana ababaye. Haleluya. Aburahamu ngo bigeze Imana imujyana mu gihugu, iramubwira ngo iki gihugu cyose ubona ni igihugu cyawe, urubyaro rwawe nirwo ruzaba muri iki gihugu. Nzirukana abanya iki gihugu, wewe nguheze iki gihugu n'urubyaro rwawe. Aha niho amasezerano yawe azuzurira. Uzaza uzerera uve ku musozi utahe ku wundi musozi, kuko iyi misozi yose ni yawe. Utegereze igihe kizibwiriza, nikigera abanyamahanga baziruka, nikigera abanyamahanga bazavamo, wewe wicare ariko nta mwana. Haleluya. Igihe ngo kigeze, marayika w'Imana, Imana yonyine ngo iragendesha kwa Aburahamu. Aburahamu arayakira, Aburahamu arayigaburira. Yari ko ahenda-henda ibihe bye ngo bigere, yari ko ahenda-henda kugira ngo iminsi ye yo kugirirwa neza n'Imana igere. Arayikuyakuya, Imana arayishekerera, Imana arayitekera, Imana yigirira neza. Imana iravuga ngo ikindi gihe nk'iki sinzabura kuzaca iwawe. Nta mugabo wofata Imana neza ngo ireke kugira ijambo isizivuze. Iramubwira ngo tegereza igihe cy'umwaka utaha. Neza Imana icubahiro. Haleluya. Igihe cy'umwaka utaha nikigera nzataha iwawe, nzagera iwawe, kandi uriya mugore wawe witwaga ingumba ntazasubira kwitwa ingumba ukundi, nzamuhereza umwana w'umuhungu. Haleluya. Igihe nikigera uzabona umwana w'umuhungu. Sara ngo aravuga ngo ni gute? Ibihenzi byarahise, ibihe byo kugirirwa neza byarahise, ibihe byo gutwita no kubyara ntibikiriho. None ko byashize byogenda gute? Kandi ngo abivugira mu mutima, ngo aranaseka. Ndashaje n'umugabo wanjye arashaje. Aho none icyo gihe kizaza kimeze igihe cy'umwaka utaha, maze imyaka 90 gute? Ariko igihe cy'Imana, Imana ntizikererwa. Haleluya. Ikibazo uzamenye kuko igihe cy'Imana ntikijya gikererwa. Icyawe cyakererwa, imyaka we wayibara ukavuga ngo ibingibi ntibishoboka. Ariko igihe cy'Imana iyo kigeze bijya byikora, bijya byikora. Haleluya. Bijya byikora. Bibiliya iratubwira ngo Sara araseka, ariko marayika w'Imana ntiyaretse kumenya kuko yasetse, yarabimenye. Haleluya. Haleluya. Amaze kubimenya abwira Sara, abwira Aburahamu, aramubwira ngo ariko umugore wawe Sara asetse iki? Isaha y'Imana n'ibanga ryayo, isaha y'Imana n'ibanga ryayo, isaha y'Imana n'ibanga ryayo, isaha y'Imana n'ibanga ryayo. Haleluya. Isaha y'Imana n'ibanga ryayo. Uwari waracuze utaragitekerezwa ko ashobora kubyara, umwaka utashe, Sara ngo yumva igicuro mu nda, yumva akana gateye umugeri, arabango n'ukuri igihe cy'Imana kirageze. Bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mwami. Bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mwami. Ibihe by'ubugumba ngo Sara yumva birimo birarangira muri we, yumva harimo haraza ibindi bihe mu buzima bwe, yumva harimo haraza ibindi bintu bidasanzwe, yumva harimo harakora ibindi bintu bidasanzwe. Arabanga icyo Imana yavuze. Iyo bikomeye wiheze ubabaye, uragutabara umutima we. Iyo bikomeye wiheze ubabaye, uragutabara umutima we. Haleluya. Ibihe ngo bihita bihinduka muri ako kanya.
nyina w'umwana witwa Isaka w'amasezerano. Imana yaravuze ngo iki gihugu, haleluya, abazava mu rukigi rwawe nibo bazagitegeka. Haleluya. Aravuga ngo ndetse amahanga yose azahererwa umugisha muri wewe. Mureke dukoresha igihe cyacu neza. Amen. Hallelujah. Niba uri mu gihe cyo gutambira Imana, ujye uyitambira. Haleluya. N'aba bagabo bano ubu bari mu gihe cyabo. Haleluya. Aba bari mu gihe cyabo. Haleluya. Iyo umuntu akoreye mu gihe cye, icyo akoze cyose kiragenda. Eliya yakoreye mu gihe, akambwira umuriro ngo wa muriro we, ziriya ngabo 50 zinkurikiye nizishe, umuriro ukamanuka. Haleluya. Bohereza ngo izindi 50 yari mu gihe, aravuga ngo nizimanuke. Ariko ikindi gihe cyarageze, Ezebeli avuze ngo ndaguhwanya n'Imana zanjye wishe. Eliya mari misozi. Haleluya. Imana iramubwira ngo ariko Eliya we washoboye kwica bari abantu bose. Ingabo za Bari n'izashera watikaguye. Umugore Yezebeli umurozi w'umusambanyi aragukanze, waramenye Imana. Haleluya. Urirutse. Haleluya. Ugiye wibutse ko ufite umuriro mu ntoki, ariko igihe iyo cyaje demeni zalaboya kotaseke, igihe iyo cyaje aragenda ngo munsi y'igiti cy'umuretemu, aravuga ngo nyica. Imana iramubwira ngo nkwice. Ndeze Imana icyubahiro. Igihe kitaragera, Ezebeli umusige ku musozi upfe. Imana iramubwira ngo zukurye kandi unywe, urugendo rurakomeje. Ikindi gikomeye, ntiwapfutagiza abandi bantu wimika. Uzimika abagabo 3, nacika umwe ntazacika uwundi. Haleluya. Haleluya. Igihe kigeze, Ezebeli yarapfuye, ariko Eliya yazamutse mu bwami bw'Imana, ntiyigeze aca mu rupfu kuko yakoresheje igihe neza. Icyo nkubwira mwene data, koresha igihe cyawe. Amen. Koresha igihe. Ubusore bwawe, Salomo yaranditse 12, aravuga ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe. Iminsi mibi itaraza, n'igihe kibi kitaragera, ubwo uzaba uvuga ngo ntabwo nere. Ubwo hari abantu batajya banezezwa n'igisirimba kuko bari mu gihe cyo kutanezezwa naco. Haleluya. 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 Kubyina yabona abantu nicyo gituma ngo ngo ibyino ziri hu nyine ntakiri mu gihe, yarenze igihe cyo kumva iyo njyana. Hari izindi njyana zimurimo. Iyo yabaye umunebwe akora nk'abanebwe, iyo yabaye umurozi akora nk'abarozi, kuko nicyo gihe abarimo. Ariko twebwe turi mu gihe cyacu, mureke dukorere igihe cyacu neza. Haleluya. Nidukorera igihe mu gihe cyacu tukagikora. Abanaziri nimukorera mu gihe cyanyu. Haleluya. Nimukorera mu gihe cyanyu. Tuzi abagabo dufite abavuga butumwa bakomeye, ntabwo ari amashuri bafite, barimo barakorera mu gihe. Haleluya. Barimo barakorera mu gihe cyabo. Nicyo gituma abakristo baza bakabura aho bicara. Amen. Kubera ko barimo gukorera mu gihe cyabo. Haleluya. Uri mu bihebi, igihe wahawe urimo uragikoresha gute? Ntiwowe uri hariya gusa ugenda uko wishakiye. Haleluya. Ndabwira abantu bose bari hano n'abandi batarahanga bari kumva aya majwi, koresha igihe. Gikoreshe, ugikoreshe neza, kuko ejo n'ejo bundi uzaba uri mu bindi bihe. Nimba uri mu bihe byo gusenga, zongere cyane. Nimba uri mu bihe byo guhanura, ntusubire inyuma. Ikiyo kizajya kimanuka ikindi kize, kuko uri mu gihe. Haleluya. Igituma abantu bashakisha ngo berekwe ntibabibone ni igihe. Ariko igihe nikimanuka, ifishe uzaza umanuka. Ndeze Imana icyubahiro. Iyo byakuze, igihe iyo cyaje ari cyiza kuri wewe, igihe cyawe uri kugikoresha neza. Umuntu azazagera ku muryango umenye ngo uriya ni runaka, umumanukana kugereho wamurangije, wamumenye hose, kubera kuko uri gukorera mu gihe. Abantu igituma bari mu kugwa, ntabwo bari mu kumenya ibihe barimo. Ugasanga abantu bari mu bihe gusa,
byo kuvuga ngo ndi umukristo, ariko umuririmbyi yaravuze ngo njyewe ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose roza ngiye amarira. Njyewe ndi umukristo, habe nubwo noterwa nkaba no ku rugamba, ndi umukristo, habe nubwo igihugu cyose cyanseka, njyewe ndi umukristo, ntadezike, ntabwo ibihe byahindu. Abantu bari mu guhindurwa n'urukundo ngo korona yarabaye. Yo inua macho tazama anasa za dunia, usizio udariri uvae silaha, tusipotenga ya Yesu kazi zetu zitapungukiwa, musingi bora ni Yesu, juu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Igituma imirimo yacu yogira intege nke nuko tutari gukoresha igihe cyacu neza, ariko nidukorera mu gihe cyacu imfatiro zacu zizaba zishinze muri we. Haleluya. Umwanditsi yavuze ngo nyamara urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho. Wanditseho aya magambo ngo Uwiteka aratuzi, azina amazina yacu, aratuzi, azina amazina yacu. Uwiteka ukuzi akamenya n'amazina yawe yombi. Yabwiye Yeremiya arakubwira ngo yaramubwiye ngo nakumenye ntarakurema, ukiri urusoro mu nda ya mama wawe narakumenye, naragutoranyije, ndakweza kandi kugira umuhanuzi. Yesu umugisha. Haleluya. Reka turekeraho, ariko reka dukoresha igihe cyacu neza. Ibihe ntibikakumaremo imbaraga, ibihe ntibikakumaremo imbaraga. Haleluya. Igihe cyose waba urimo ntikikakugamburuze, ahubwo gikoreshe neza, gikoreshe neza. nshuti yanjye, kuko Uwiteka ushakaho gukiranuka wawe. Reka dusenge Imana. Haleluya. Mana nyiribihe, warabiduhinduriye Mana, himbazwe Mana we, waduhinduriye Mana. Imitima yacu iranezerewe muri uyu mugoroba. Ndasabira buri muntu wese uri hano kugira ngo akoreshe igihe cye neza, agikoreshe anezeza Imana, agikoreshe ashimira Imana, agikoreshe bivuye ku mutima we. Uwiteka Mwami, umanura imbaraga zawe n'ubuntu bwawe, kandi wiheshe icyubahiro, ubwiza bwawe n'amahoro yawe biganza imitima yacu. Urakoze kuko ijambo ryawe rigize imbaraga, urakoze kuko rikora ibitangaza kuri buri muntu wese uryumva, agirirwe neza kandi atabarwe nawe. Urakoze Data kubw'uyu mwanya, kandi urakoze kubw'iki gihe. Icyubahiro no gukomera ni ibyawe none n'iteka ryose, twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Avuze ijambo rikomeye ariko ntayishurire. Aravuze ngo Sara ntiyarakijya mu mihango. Amen. Ubundi imihango hari iy'abadamu, hari n'imihango isanzwe. Ushobora kuvuga ngo ibi byarandenze, imihango ya graduation yarandenze, y'ubukwe yarandenze, yo kugira konte y'amadolari yose ni imihango, ariko ntabwo yakurenze. Umwaka utaha igihe nk'iki uzaba ufite konte nzima, uzaba ufite abana. Umwami ahabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Yavuze gukoresha igihe, ntekereza igihe. Mubwiriza yaravuze ngo ujye wibuka umuremyi mu minsi. Ndashimira Imana ko hano hari abasore. Umwami ahabwe icyubahiro. Umunota wose ubonye jya ukora nkawe ejo hadahari, kandi aho kugira ngo uramire mu bibi wabaho igihe gitoya ukora ibyiza. Umwami ahabwe icyubahiro. Aho kugira ngo ugire imyaka 90 ibi y'uruzerero nk'iya Yakobo, wagira 40 ariko abantu bakajya basenga Imana yawe, bakajya bahimbaza nkawe, bakajya basimbuka nkawe. Haleluya, haleluya. Dukeneye abasore, abantu bazajya bavuga ngo kubwa Muhubiri, kubwa Muzirankoni, kubwa Eroje, kubwa ngo icyababwira
mperutse kuba muri Fosco yambona umukameramani arira n'ubwa mbere nabonye umukameramani arira ni nko kubona umucuranzi arira yuzuye umwuka we mwama habwa icubahiro hari icyo abantu bakwiye kukumenyaho mu gihe cyawe waduhaye iminota 3 tugakorera Imana ubwacu basende volaze kotaya natangiye njewe mwama habwa icubahiro hari abantu bansabye iminota 3 ngo bakorere Imana ubwacu ariko hari agasirimba David ajya agira ko gutibuka gutya nabuze mujya mugakorana naze ngwino mukore ka gasirimba
mana yacu tuguhimbarije kuri mwiza urakoze uyu munsi mwami w'abami waduhaye ngo tunezererwemo tuwishimiremo uhabwe icyubahiro kuko uri mwiza mpesheje umugisha umugaragu wawe mwami isengera umukozi wawe umugisha mwami ngo wagure imbaga umuhe umugisha urwane intambara zigaragara n'izitagaragara ndasenze kugira ngo umwuka wawe atuzeho kuruta mbere dushobore kugukorera mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen. Imana ibahe umugisha.